abakurambere benagiye kuza izirikaho izirikaho abakurambere bayibonye bayibonye wanewe urajyahe ye n'abakurambere bakubone ese byanjye byawe nkuma ndabikorera isuku bimaze kumagara byarumagaye wagira ngo ntago mba muri uru rugo Ego DJ ongeza. Ego. Ongeza. Ego. Ego. Aho. Komeza. Ongeza ongeza. Wait. Muko uri kujya he kujya he surambaza iki eh ngo ndakubaza iki iyo televiziyo yose ufite ise ni televiziyo eh ya furate oya